Amazina yanjye nitwa Ruduriranya, nkaba naje muri iri shyamba gushaka inkwi zo gushyira umubyeyi ngo antekere icyumbati n'umushogoro, ariko ndabona iri shyamba atari iryo kwizerwa. Ako mwana, ubundi wowe amazina yawe witwa ngo iki? Yewe, nitwa Cyumbati, nkaba naje gukura icyumbati cyo gushyira umukecuru, nkaba mvukana na Kidurira. Ese nsi Cyumbati yagiye? Cyumbati duherukana cya gihe, ntabwo nzo yagiye, ahubwo ubu ngubu iki ni cyo gihe tugiye gukura utwumbati tw'abandi tukatumaraho, kuko afite uruda runini rwamunaniye, urabizi na ruriya rudigi rwiwe. Reka ngo tubikurikirane neza nyine. Yego, umugoma w'umwumbati ni Noneho uyu munsi ari buhaye utwumbati, noneho uyu munsi ari buhaye. Yego, icyumbati arajya turakigarura. Iki ngiki ndacyanga wenyine. Umwumbati Kandi tujya gukura n'iyindi mwana. Reka tujye kuyikura. Umva. Umva. Nyuma mama icyumbati rero sana. Ziracyumbati. Reka duhige niyo kuryamwa. Gusa uno mwumbati usa nk'uryoshye. Icyumbati akubonye yaguha nyoko. Ukura icyumbati umuntu akunda imyumbati. Uno mwumbati Agaswi turongeye turariye. Ako mwana mwamutaye. Mwamutaye icyumbati. Ndakimaze yeee. Ako tujya gushaka ikindi cyumbati mwana none tubuze murabizi namwe. Ntabwo cyumbati yaha. Tugende. Umva, cyo murabizi namwe. Cyumbati n'urudaro. Urabizi yaza gutwika. Ariko buriya ntabwo mubizi. Nibagiwe agapanga. Agapanga. Nze ngende mpange bamwe. Umwana wagunzuye gakesha ni mukuru. Umva, Kiduriranya buryo. Ako kidurirana watangiye no kuyiga ari mibi. Reka tushika turebe. Yewe wewe. Mwana, ntabwo muyimaze mu gusa. Mubanze tubirebe. Shamani tugo mwaduhaye. Enda. Kiduriranye no mu ntabwo kiduriranye bajya Tubishizemo. Reka dutore igiti, reka dutore igiti. Uza twari dukuyemo imigongo. Dore kiduriranye tuzabona yo kurya dana we yasikagira uruda runini muteme. Ejo ejo bundi azahita ku cyumweru uzaba waje. Tugende rero umukuru tugende tutabagwa na bwa bwumbati twasize. None si bwo murabusize, tugenda Katugere. Si ibyuma byubatse ntabwo twabishyinguye. None ingurube ariko kuzirira byarananiye. Umva mwana, mupakire mu mufuka. Bari bikatunanira. Mushyiremo cyumbati aze kubona imyumbati ari buzuye nta cyumbati. Yewe ganange yega cyumbati, murundemo murundemo kaburi ko kurya Mazanye. Agorwara. Urawangirije, urasekesha amacyumbati akaza kubura imyumbati ari burya. Ariko ibi biti twanabitera. Giteye ku cyumweru kizacyajya hiya utisha ariko. Muzane agasuka hano tugitere. Gitera mugatere neza cyumbati azamura uko kurya. Uyu se niwe, reka tuwutera, niwe reka tuwutera. Ariko dushyire cyumbati. Byaba byiza mukuye n'ibindi biti bitanu, kuko utwo twumbati nimudore nk'udutumbati ngo nimudushyira cyumbati ibyo ntabwo biramuhaza. N'ubundi dore amaze iminsi abadimbagura. Reba nk'utwo twumbati muba mumushyire, kandi ni ukubera mumuha ibiryo bikeya, mubure gukura nk'ibindi biti bitanu. Akumana urabizi n'ibindi, n'ubundi iyi myumbati tuyiboneye ubuntu. Mureke dukure iyindi myumbati, n'ubundi twayiboneye ubuntu. Utu twumbati ntabwo ariko twashyira cyumbati, n'ubundi mureke dukure iyindi myumbati tuyishyire cyumbati, nishaka tuyimareho. N'ubundi uruda rwiwe rwaramunaniye. Reba utu twumbati ni dukeya, dukeya, twongera no kudukubita. Na voka zacu twataranye yaranaziriye. Gusa ubu koko ushaka ubusimba duhondagura, yirirwa duhenesha duhondagura paka bukeye. Reba murabizi n'ubundi amasike ariko abura baratwabuze kumukurira icyumbati n'agatoki nawe yikundira icyumbati. Imyumbati si iya papa mama, si n'iyacu, ubundi ni iya cyumbati. Reka n'ubundi dukurinde turebe ko kidaruka. Sibyo se ni kukubwira, sibyo ni kukubwira, mureke tukimara muri ko atari iyacu. Tugenda ahubwo muzane twa dusuka. Genda afata umuhoro n'ubundi. Turajya gukura akahe? Turebe ukera, turebe ukera. N'ubundi bataza kuduhondagura. Dukure kwa vuba bakadufata mwana, dukure vuba bakadufata. Muragira ngo muzi ko turi kuyiba mwebwe, muragira ngo badufate turi kuyiba mwana. Ahubwo njyewe kancunga, njyewe kancunga kagira vuba ushyire icyumba. Muragira ngo dushyire icyumba urukundo rwo rwahawe urundi ruruzura. Tugende turukanka, fatana ku gasuka cyane, jyana ahantu dukure. Samani urabizi nyir'umurima uzi ko ahari wagira ngo twamucitse. Nyir'umurima dushobora kuba twamucitse mwana. Nawe hari mwana. Kuko yari hariya none dushobora kuba twamucitse nyir'umurima. Reka ntitwihisheho gakeya ubundi turebe akaranga, kuko ashobora kuba yatwitsimbye twese tukaba twitsinze. Reka tubareho n'iminota tubanze tubirebe, aho kwereka muri akayira nzaza ndeberamo babyita idirishya. Idirishya. Reka hamwe tuzaza tubirebera noneho neza. Nawe uhari, ngende no kubibona nawe uhari yagiye. Yagiye, niba yagiye rero. Nawe uhari, dushyire icyumba turebe ko yahagarika. Mwabipeti mwe, nzajya mbakoma, nzajya mbakoma. Mwari muzanye icyumbati, kuki aka gafuka mutari mwakuzuza? Mama, wa muheri we, wa musenzi we, we nzamara nkukorera ntabwo uranyurwa, ntabwo mbyemera. Igihe cyose nagukoreye ntabwo uranyurwa. Ubundi uri kubona ngewe natakuruta, nzaguma mba umukoroni wawe. Yuko nongera nkagushota se? Ntangira ahubwo ushaka nko kubita, ahubwo ngewe nagukubita, ngewe nagukubita, ngewe ikigo ngewe ntabwo wanesha mwana, ntabwo wanesha. Baragikubise, Muracyari kwivugisha, genda muteke imyumbati, genda. Aradusuzugura mwana, aradusuzugura. Njye n'imbavu noneho yaranazigubanyije mara, reba imigene arankubita mara, reba nubwo tuvukana ngo ni cyumbati, umva ngenda no gutinya mara njye. Nta kintu mwumvishe, nta kintu mwumvishe. Noneho mba ko afite urugendo, mba ko noneho cyumbatazi nta n'ikintu yadufasha, ntacyo yadufasha. None se ngubu turakora iki mwaka kugira ngo tunyure hano hantu? Reba nk'irame, reba rame. Reba rame.